Njye igihe ntangira nseka biba byansekeje. Abasista bacu bafite ukuntu batwihishamo bagashyiraho menshi abandi udusatsi bakadusokoza cyangwa bakatunyereza. Buriya abakobwa bose babogoshe skin head my friend nibwo wabona itandukaniro ry'imitwe yitwaje intwaro n'imitwe y'iterabwoba. Abasista ko bafite imitwera nigeze kubigerageza agasatsi kanjye nkamaraho. Narirebaga mu ndorerwamo nkabona naho nta nazanya bindi mbona mu bitabo. Kandi mu busanzwe abahungu n'ubundi dusanzwe nta misatsi irenze tugira. Rero nk'umusista waruziho turatu menshi. Ewe katata we ntuzabigerageze. Sinigeze kubona Pamela mu minsi yashize. Nta muryango burumurara. Yesu nawe ari gutoranya abigishwa yakoze ikosa. Yishyiriyemo amayibobo yigendera ashyiramo umujene w'imbobo niba rirano ibona ari nka bushari bafashe bashyiramo babati jya mu bandi tugira abantu b'ingeri zose. Yuda ngamaze kugambanira Yesu yahuje amaso na Petero arakireba barareba narakireba. Yuda aravuga ati nje ndikavukire bro. Nyine ni ibintu byumvikana ni nk'uko bavuga ngo hagiye kuba iwacu na muzika bagatwara abakora gospel bagatwaramo n'aba bulldog. Sha mujye mureke ibyo bintu reka nkwereke buriya hari ikintu tugomba ubuse Bruce Melody asoma ku gacupa sibyo. Yagize depression atewe n'ibi biboro by'imiziki bamuyoboke bamushajije. Aragenda akigiriwe aganywa ikirikeri kimwe agasinzira iminsi 2 akazongera kubyokesha. Siko ibintu bimeze. Ubu bushari nta depression yagira. Azi muhanda bagodifata bakamwotsa. Umujene akagenda kubita kushimwe akasinzira iminsi barakongera akabyoka ibyo biboro yanabyibagiwe nta na stress. Nuwo yatutse kuri nyina ntaga bakimwibuka ntimukajye mugora umujene. Ariko se nka Vestine na Dorcas niba gucana umuriro urajya kunywa amafanta. Ubuse wanywa fanta zingana ite kugira ngo zikumare stress. Nubwo turenganya inzoga ari ibintu byinshi zidufasha. Ari ibintu byinshi ubu Dekati yakotsa huriya muriro ukambwira ngo urabaho gute nyuma y'ibyo bintu utagiye mu nzoga ngo ahubwo hari n'ikiduki kiri Nyabugogo cyangwa kiri hari kwa Makuzo umuntu agenda kwidubikamo byaba byiza byafasha abajene benshi. Ubwo ni mu miziki twajya handise ho kareba tujye mu by'amasirema cyangwa yewe no kubayede. Umuyede aragenda agapita akamutesha umutwe ku buryo ataha nawe twayakoreye tujyana mu nzoga kugira ngo ijata azakubita umuntu igiti akamumanura ku giti. Ariko se umuyede utanywa inzoga arataha agahinda kakaryamana. None iyo utanywa inzoga ntunasenge biba byarahumiye kumira. Izina ry'Imana Yesu ntiwayibamo ntago wayibamo. Hari umutipe muri quartier bigeze babura inkoko adafite umuturanyi uteye ubwoba yarasakuzaga neza ku buryo abasakuriza ukagira ngo aravuga we yaba ari kubyutsa abana be mu gitondo abakaritsiye bose bakabyuka mbere yabo aravuga kubita ibyana mubyuke mwangegera mwe mubyuke mujye mu kazi mubyuke mujye ukagira ngo ari kubwira karitsiye yose nuko araba mutsiba kiba ariko nyine hari ukuntu umuntu avukana karakiteri runaka ariko ugasanga iyo karakiteri wavukanye yararangiye. Ariko uwo yigeze kubura inkoko rero ubwo nko rero yabuze ikintu uramwumva yarasakuje neza karitsiye yose turahungabana. Aratukana we atuka umuntu kuri nyina mutuka. Ubwo umwe mu bajene twari turi kumwe tujya twumva ritiruye ngo ariko si mwabwiriranye n'indi kereka gukomeza kuntuka. Barase oya we ubusaba abakobwa muri kugenda ngo bajya mu bisaza nuko babishimiye. Oya ntago bakunda biriya bisaza n'ukuri kw'Imana ntago bakunda biriya bisaza. Ogira gifite umunkanyari gifite uruda
oya ntago ari urukundo biriya bintu ntago ari urukundo aba bana mujye mubareka n'ugushaka amafaranga n'ubukene n'ibibazo by'ubukene n'ukuri pe nawe se rega hari abakobwa umukobwa wiyishyurira inzu kamere ku banyeshuri ahubwo wishyurira inzu akimenyera ibyo kurya akimenyera buri kimwe nabona urusaza ruramuhereza izo 200 akajya kuba ari kurukoraho mw'iryo joro uzi ngo ntaragenda yiruka n'akazi none se ubundi ko tudutipe turaha ngaha twafeke tubagirira ubuntu turabiyobewe se ntabwo tubagirira ubuntu ujye mureka abana bakorera amafaranga n'ubundi ibintu byose babibyaza amafaranga niba afite uwo mutima wo kujya kugishima ariko ngo hari n'ugerayo agahita agira ubwoba agasubirayo dore imwemewe yewe shaba amafaranga aba yabavunnye kandi n'ubundi ikibazo ni abakobwa n'ubundi bayakorera mu ubwo buryo bakongera bagahindukira bakayaha uduhungu yeba ko nanone ako kantu ntago kaba neza umuye gushima igisaza gifite ibondo gifite imyaka 40 ingahe kimwe kiri kutumuriraho n'agatabi shamana ewe ntago nabarenganye ntago wagira umutima wo kujya muri ziriya riske gutahe bakugereko n'izi stress z'imihanda n'ukuri mujye mubareka nabo baba bifitiye ibibazo byabo bagura utwo dupam Orakano mwe kwataka abakobwa babandi ngo ariko nanone ni ikibazo abakobwa ngo batari beza cyane ngo nje ntabwo navuga ngo abakobwa bari mu muco ntabwo mugira iyo ngeso nako ntabwo nyigira ngo abakobwa batari beza cyane ntabwo hari akageso bafite mw'iyi minsi ko gupostinga abandi bakobwa beza bakandikaho ngo twine mayitwinisha afata agafoto k'umukobwa mwiza niwe yaba ari umunyanigeria yidownloadingiye kuri Chrome agashyiraho mayitwini kugira ngo natwe dukeke kunya abatwini barasa si ibintu bizwi se abatwini barasa ubwo rero nanjye mbonye apostinze yo batwini nta kuntu nta kuvugisha ibyo bintu ariko nanone nibyo byiza mujye mureka abana bishakira ibintu bamara depression abakobwa bareba akantu kabarima magatima none se kuwa mbere kugeza kuwa gatanu nta mise dekoro nta yewe nta kibazo ariko nye mfite gahunda yo kujya mvugana n'abakobwa basigaye bose abasigaye bose atari babandi mwirukankira mwese nese wowe kayunguruzo wenda ajyayo koroda avuyeyo nka Sangerika avuyeyo nahava nkabona cya Robert kigiye Orakano ewe mbyutse mbona umuntu uri kurekarama ngo kubera iki Yozefu nta kintu yigeze avuga muri Bibiliya ngo ahubwo ibintu byose bikivugirwa n'umwana we undi mutipa aramubaza ati se ari wowe bakagushingira umugore w'isugi kandi gutwite nta kintu kindi uzamukoze usibye kurera umwana gusa Yozefu yari yarumiwe amagambo yaramushiranye namwe mujya ahubwo nge mba nibaza impamvu kiriya cyana atakisha ubiyaza kubyuka cyice tuba turi kuvuga iki hari abagabo mwino minsi yagishira mu muhanda akagikandagiza imodoka ipine ry'inyuma karikaraga ku buryo mwajya gutoragura utuntu tw'uturasa akaba ari mujyana muri murugo n'ukuri pe ibaze barakuzanye baguhaye umugore aratwite kandi bakabwira ngo uwo mugore ni isugi ikindi kandi nta kintu wemeye kumukoraho agomba kuguma ari isugi nta gukura kuza ngo hari ukuntu buriya ngo umugore utwite ngo umugabo waba agomba kuza akamwegera agakora kunda akaririmbira umwana ngo akagira n'ibyo agira nyina akanoza kugira ngo umwana azaza ameze neza nta bintu by'umunaba afite kandi nawe azamenye bimwe mu bibera mu isi twe mu badive muri abadive dufite ukuntu dutwara utuntu twacu nge amakosa yose nayakoraga ku isabato kuko nabaga nzi ko uwo munsi niyo wagira uti ntabwo data yankubita ku isabato ibyo bintu byarakamenyero yaza agasanga nisanzuye ibintu byose nabikoze uko mbishaka wazerera wakubita gishiki cyawe ibuye ikintu cyose ngenda nanarwaraga ku isabato bakambwira bati tegereza isabato ibanzirangire ejo gitangaje umunsi w'igikoni kigeze gushya yarahahinguka kigifatwa ako kanya abantu bati nyabuna fata amazi ugenda uzimye cyangwa ufata ibikoro ugenda ukubiteho urebe ko urabizi ibikoni byacu twe byabaga ari ibintu by'ibiti bafashe bagashyiraho ibikori tugacana rero cyafatwaga ubwo ari n'igihe wasangagamo inzu yose ihiye
Yarababwira ati hatagira umuntu ngira mu bintu isabato itararangira we mugabanye ibyo ngibyo igizina ry'Imana igikoni cyarahiye kirarangira cyose ivu burundu byo bintu abadive mu bikura ariko abo uyu munsi ahubwo nigo kanya keza ko kubinoza umva ko kwisabato rwose ari wo munsi wo guhura n'abandi mukagira ibyo mukora waba ufite umushera akaba ari wo munsi wo kubomasha Mana ibyo bintu sinzi ahantu Imana izava sinzi ikintu izazana ukuntu kizaba kimeze ariko mwabadivenye niba siko yarangaga kuzimya n'inzu ku munsi w'isabato wowe ukaba ari wo munsi ahubwo ukorera utwo twaha twose niwo munsi mu mageto muba muri gukurura iyo myotsi ntacyo ariko ufite uwo muri guhangana kandi ngo uwo mukorera azabahemba bro. God have mercy upon us. Uraseka. Irene Murinda habi niwe muntu uzwi ku tuntu twose byacitse yose ngo umwana wiririmbiye mutagatifu ngo wivugiye ko taratije Murinda habi yaza kuhaba mu gihe cya kera iriya sake yabitse ku bwa Petero mwari kujya kubona mugabo nayikoresheje interifi ariko nahoze ndi kwibaza ati nk'iriya sake ibyo difite iriya sake buraya ariko Aramujyana bambwiye ati ingeyo mbiri ya sake dukurikije nyine uburyo amakuru abameze isake bari kuyikubita mikoro kandi isake bayikubise mikoro none ko byagenze gutya na gutya ukaba waraburije umuntu wizirwaga n'Imana ukaba wabitse gatatu n'iki byose kandi uzi ko Imana Yesu ari mu bibazo byagenze bite isake kavuga ati kandi rero ngewe nta makuru nari mfite pe nibikiye nk'ibisanzwe isake nayo yari ifite akamaniyeri ikagatamo uwo munsi tukaba tubonye indi trend ibayizi kwivugira ati ntabyo nari nitayeho Irene nawe akamenya guseka ngo ntabyo nari nitaye ngo ntabyo nari wenda batangaje cyane yamaze iminota 15 ari gusekana na kariya kana ikiganiro cy'amasaha 2 basetse n'isaha n'igice Uraseka.